Nicyo gihe, ni nako kanya kugira ngo usobanukirwe umukino urimo gukinwa hagati ya MK ndetse n'abagambanyi batandukanye, hakubiyemo n'uwaje amuha ibyizere bidasanzwe, amwereka urukundo rudahari, kumba ari impyisi iryana. Aziranye na MK, ndetse MK aziranye na Teiga, bahuje umugambi. Uyu munsi MK ari mu rujirajiro, nta kintu na kimwe afite ku busobanuro bw'ibiri kubera mu byo yifuza ndetse akeneye cyane nk'ibyangombwa bya kampani ye. Abagambanyi barayikeneye ari benshi, hakuyemo MK, ndetse hagezemo n'inzego za leta cyangwa se polisi. Gusa umugisha wa MK, nta hantu ushobora kuba watakarira, bitewe n'uko aka kanya MK yabashije kuba yagezwaho amakuru y'ubugambanyi burimo gukorwa kuri ruriya ruhande rwa Morgan ndetse na polisi. Ikindi nanone, ubugambanyi bwa Kamariza nanone bugiye ku mugaragaro nyuma y'uko ahomba Keti. Menya ibi byose kugira ngo byibuze usobanukirwe episode turimo kureba, ikintu twigisha n'ahantu irimo kutwerekeza. Uyu munsi maze gusobanukirwa yuko ubugambanyi buri hagati y'uyu mupolisi ndetse na Morgan, uwo tuzi nka Diamond na Tiger, bitewe n'uko bose babikeneyemo inyungu. Kamariza nawe ntasigaye. Ni nyuma y'uko Morgan yambara kininja agatera MK, nyamara araneshwa. Ikindi kandi, Morgan akeneye kuba yagira ikinyabupfura runaka kugira ngo byibuze ahabwe umuryango. Ni nyuma y'uko MK abona ko umuryango wa Morgan ukomeje kubongamirwa n'ubugoryi bwe ndetse n'igitugu cye, hanyuma afata umwanzuro wo kuba yawuhungisha, akawukura ahangaha ubana na Morgan, hanyuma akawuhunza, akawujyana mu nzu yihariye. Murabyibuka neza intambara y'ubutiti imaze igihe kirekire itambuka, twiringira tudashidikanya ko ibyangombwa bizaboneka. Gusa imitego idasanzwe yagiye igaragaza ko MK afitwe mu buryo runaka, ndetse afite ubugambanyi cyangwa se afite ubugambanyi n'abantu batandukanye, kuva mu bakomeye n'aboroheje. Gusa nk'inyaryenge cyangwa se nk'umuntu w'umuhanga, nawe akomeje kuba yareba kure kugira ngo byibuze arinde ubuzima bwe, arinde n'ubw'inshuti ze. Ese MK arakora iki nyuma y'ibi byose, nyuma y'uko avumbuye ko aba bagambanyi bose bari mu mukino umwe wo kuba bamurimbura? Ni nyuma y'uko bo bari mu rujijo wo guhiga umugabo wa masike. Gusa umugabo wa masike uyu munsi ntagaragara, gusa uwo batakira ni nawe mugabo wa masike. Icyaze ikigeragezo cya nyuma MK abashije kuba yatanga kuri Tiger ni kimwe: kugaragaza umugabo wa masike akamuhereza ibyangombwa, cyangwa se akamuhereza amafaranga akamuhereza ibyangombwa. Ibintu ni bibiri. Ese Tiger araza guhitamo iki? Ese nyuma y'uko Tiger ahitamo Morgan ndetse n'ubugambanyi arimo na Afande, ese bwo buracura iki cyangwa se buraza kugera ku ki? Reka dutegereze episode ikurikira.